Red Blue JD. 뭐 바지쿠리치라. 그치 밑에 리신지 쿠리 데모크라시 우리 지하리가 루코호 차니 문이시. 에센 하군디 부고 쿠부 부테지 치부바 호나 부고 가베라 바투라지. 그치 이비 호구 비부고 쿠비 타젠데라 쿠리 데모크라시 창고 비타 유루 샤한디. 우상가 문이 투자비요 아마 감보 아신지 차니 쿠리 데모크라시. 에센 하바 호 부리 조봉가 해본디 부기 밑에 제체레 아타루 쿠푸가 부리 지에구 상고니 데모크라시 창고 시지 토구. 이비 비바조 트와치리 무치 가니로. 니나 비하니 리 두신지라 호 문이 안디 코니시 자쿠 산지 그 쿠리 인지인고. 우리 uruhare muri iki kiganiro wandika ubutumwa kuri page ibiri ari by'ubutegetsi kuri Facebook cyangwa se kuri 0722 2222 2444 ikaze muri iki kiganiro kubera icyari bihugu bisa nibiyobowe mu buryo bwa kwitwa totalitarian aho ubutegetsi bwose buba buri mu gipfunsi cy'umuntu umwe buri gihe ari kugasanga ari byo bihugu birwana no kwitwa ko bigendera kuri demokarasi kugera n'ubwo bibishyira mu nyito zabyo aha niho duhera nk'urugero Democratic People's Republic of Korea iyi ni Korea ya ruguru ubwo mu nyito irambuye Korea ya ruguru ni Republika ya Kidemokarasi ya Rubanda rw'Abanyakorea ni igihugu byitwa kubundi cyashinzwe n'umuryango umwe w'aba Kim abagitegeka batavugirwamo guhera kuri Kim Il-sung wiswe perezida w'iteka ryose cyangwa umwigisha w'ikiremwa muntu yasize ku butegetsi umuhungu we Kim Jong-il nawe abusegaho umuhungu we Kim Jong-un udasiba gukangana mu magambo akarishye ko ashobora gushoza intambara kirimbuzi kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ubuyapani na Korea y'Epfo cyangwa guca imanza zitababarira na gato kandi zishyirwa mu bikorwa ku itegeko rye bwite nta rukiko rwitabajwe ibihano bidasanzwe nko gusonzesha imbwa akazijugunyira uwo yahannye zikamurya kugeza ku igufa rya nyuma cyangwa gufata ministre w'ingabo wasinziriye mu gihe ingabo ziri ku karasisi mu birori akarashishwa imbundi hano rindege Korea ya ruguru ni igihugu gitegetswe mu buryo bwihariye kugeza no kukuba nta umenya neza ibihabera ntatangazamakuru rihakorera mu buryo bweruye igihugu kitagira abakerarugendo ngo bajye aho bashaka banyuzwe inzira imwe nta urebye ku ruhande nicyo gihugu gifunze kurusha ibindi byose mu isi ku buryo uretse amatsiko gusa binaguye ko hari uwatekereza kwerekezayo kuko nta kihabera kizwi mu buryo bufatika hanze y'imipaka yacyo nyamara mu nyito yacyo iyi ni Republika ya Kidemokarasi ya Rubanda rw'Abanyakorea kuko ibihugu bimwe bibarizwamo ikigero kiri hasi cyane cya demokarasi mu nyito n'igisobanuro cyayo bidatana no gucegeza ijambo demokarasi mu nyito z'ubutegetsi bwabyo hakwibazwa impamvu nka Congo iyi yigeze kuba Zaire mu izina ryayo cyangwa se nyito iki gihugu kizwiho ari ngombwa ko cyitwa Republika ya Kidemokarasi ya Congo mu bipimo by'amahame ya demokarasi bihora bikorwa mu byegeranyo mpuzamahanga iki gihugu kiza mu myanya buri gihe ya nyuma kuba cyafatwa nk'urugero rw'icyaricyo cyose mu mitegekere ishingira kuri demokarasi bisa n'ibitari ubu ariko cyitwa Republika ya Kidemokarasi ya Congo kimwe n'ibindi bihugu niyo bitashyira ijambo demokarasi mu mazina yabyo bishyira amandi magambo ajya guhuza inyito cyane n'ubutegetsi bugendera kuri demokarasi nka Republic cyangwa se People's Republic Republika ya Rwanda urugero rw'Ubushinwa People's Republic of China cyangwa se Laos the Lao People's Democratic Republic cyangwa se East Germany ubudage bw'uburasirazuba bwitwaga German Democratic Republic kuki ibihugu bibarizwamo demokarasi nke kurusha ibindi hagendewe ku bipimo biriho ahubwo mu gito zabyo ari byo byitwa ko bigendera kuri demokarasi byose bisa n'ibifite inkomoko ku migenzereze yahimbwe n'abasoviyete kuko nyuma y'impinduramatwara yo mu kwa cumi mu 1917 ubutegetsi ntabwo bwari gukomeza kwitwa Russian Empire byari kumera n'ibidatandukanye cyane n'ubutegetsi bw'ababi b'abatsabariho mbere yabo kandi ababolsheviki bari bamaze gufata ubutegetsi muri iyi mpinduramatwara aha bahisemo gufata ibice binini byahurijwe hamwe babyita Republika ya Gisosiyaliste y'abasoviyete b'abarusiya ijambo soviet rivuga councils bivuga ko ubutegetsi buri mu tunama duhagarariye rubanda kimwe na republika ubwayo cyangwa demokarasi nicyo bivuga bigahura neza n'iby'abafaransa n'abanyuma y'impinduramatwara yavanye ubutegetsi bwa cyami bahisemo republika bivuga ko ubutegetsi bwose abari ubwa rubanda nabo bahisemo ngo babahagararire ikinyuranyo cy'ubwami aho wategekaga biragwa na se cyangwa se umuryango we aha nicyo bivuga republika nyuma y'intambara ya kabiri y'isi uruhande rwatsinze rwigishije cyane demokarasi runerekana ko nta bundi bwoko bw'ubutegetsi bubereye bwabaho budashingiye kuri demokarasi uko niko ibihugu by'abasoviyete byahoze muri Union of Soviet Socialist Republics cyangwa se Republika zishyize hamwe z'abasoviyete b'abasosiyaliste nyuma yo gutandukana byahise bifata inyito ziganisha cyane kuri demokarasi ndetse no kugaragaza ko ubutegetsi bwose buri mu maboko y'abaturage hatangijwe inkubiri yo kwita ibihugu za People's Republic Republika za Rwanda cyangwa z'abaturage ingero ni nka People's Republic of Macedonia
Hungarian People's Republic, Romanian People's Republic n'ahandi henshi. Izi nyito ubwazo People's Republic cyangwa se Repubulika za Rwanda zatangijwe imbere gato zitangirira muri Ukraine. Nibo bwa mbere babizanye bite cyo gucyaba Ukrainian People's Republic cyangwa Repubulika ya Rwanda rw'abanya Ukraine. Hari mu 1917 haza gukurikiraho Tuvan People's Republic, Repubulika ya Rwanda rw'abanya Tuva mu 1921. Tuva na gace kigenga ariko gategekewe hamwe n'u Burusiya. Korea ya ruguru yiyise Democratic People's Republic cyangwa se Repubulika ya Rwanda ishingiye kuri demokarasi biturutse ahanini kuko ubu butegetsi bwaho bwari buhengamiye cyane ku bihugu by'abasoviyete. Iyi Korea yiswe ku guhera mu 1948 kugira ngo itanagira ihurizwa n'iy'amajyepfo nayo yitwa People's Republic of Korea. Mu 1949 Mao Zedong nawe Ubushinwa yahise abwita People's Republic of China. Repubulika ya Rwanda y'Ubushinwa kimwe na Korea y'Amajyaruguru Mao yazanyemo ijambo people kugira gusa ngo igihugu kidakomeza kwitwa Republic of China nk'uko bari bahanganye Chiang Kai-shek yakise. Nubwo muri Korea ya Ruguru bashyize ijambo democratic mu izina ry'igihugu cyabo, ahari risobanura gusa ubumwe bw'abaturage bahuriye ku butaka bumwe butagabanika kandi bafite icyerekezo kimwe. Icyo kimwe kikaba gitandukanye kure cyane n'icy'abavandimwe babo mu majyepfo. Ariko ahandi nko muri Laos mu 1975 cyangwa mu Budage bw'Uburasirazuba mu 1949 gushyira ijambo democratic cyangwa se guhuza imitegekere na demokarasi bigashyirwa mu izina ry'igihugu cyabo ntaho byari bihuriye na bourgeois republics zo mu Burayi, aho itsinda ry'abaturage b'incabwenge bafite n'ubumenyi bwo kubyaza umusaruro ubumenyi bwabo aribo bafashe ubutegetsi bw'ingoma z'abami zavanwagaho. Nko muri Laos no mu Budage bw'Uburasirazuba aho ubutegetsi bwagombaga kubaho ku nyungu za demos cyangwa abaturage bato abari basanganywa mikoro n'ijambo biri hasi. Muri rusange demokarasi kuri bo yasobanuraga gushinga socialist republics cyangwa republika za gisosialiste. Naho kubirebana na Afrika inyito nka republika ubwabyo bisobanura ko ubutegetsi buri mu maboko ya rubanda n'ababahagarariye ubwabo bitoreye. Aha muri Afrika byadutse muri rusange niba atari hose bisobanura ko ibihugu byigenze bitagikolonijwe n'abanyaburayi. Ntibyafashe isura y'icyo Repubulika bisobanura mu maso y'uburengerazuba bw'isi muri rusange cyangwa se igisobanuro cya Repubulika nyirizina. Muri Afrika igihugu cyapfaga kwigenga gusa ako kanya kikaba gihindutse Repubulika, nk'aho Repubulika ari igisobanuro cyo kudakolonizwa. Uhereye mu bihe bya mbere hagitangizwa imitwe irwanira ubwigenge mu bihugu bya Afrika, iyi mitwe yaganiye cyane ku myitwarire ya gikomunisti nk'ikinyuranyo cy'ubutegetsi bwa gikapitalisti bw'abanyaburayi. Ubwigenge buboneka ibihugu byiyita za Repubulika, ariko ntibyari itegeko n'ihame ko buri gihugu ari ryo zina cyangwa amahame gifata. Hariho amahitamo menshi ariko nka Congo ihitamo kuba Repubulika ya Congo nyuma y'Ababiligi, na nyuma iza guhinduka Repubulika noneho ya kidemokarasi ya Congo kimwe na Algeria nyuma y'ubukoloni bw'Abafaransa nayo iba Repubulika ya kidemokarasi ya Algeria. Uko niko bimwe mu bihugu byagiye bihitamo gushyira demokarasi cyangwa za Repubulika mu nyito zabyo bizwiho kugeza ubu ngubu. Ibi bisobanura ku nyito z'ibihugu bimwe na bimwe hagerekeranijwe n'ubwoko bw'imitegekere yabyo. Turabikesha abanditsi n'abarimu b'inzobere nka Charles Armstrong muri kaminuza ya Columbia, David Bell muri Johns Hopkins, Yaniko Tsonis muri kaminuza ya New York na Jonathan Spence muri kaminuza ya Yale. Hariho ubwoko buke cyane bw'ubutegetsi n'imitegekere cyangwa se imirongo migari itari myinshi. Ubu ngubu guverinoma z'ibihugu byose mu isi zigenderaho ku buryo amahitamo ari make cyane, kandi bamwe bagatoza abandi uko mu bwoko bw'ubutegetsi bahisemo ibintu bigomba gukorwa, abandi bagakomeza gucibwa n'imanza ku buryo bahitamo ari bubi kuko ngo butumbe ibintu muri ibyo bihugu bikorwa uko ahandi bidakorwa. Imitegekere mu isi ubishingiye ku ngamba n'imirongo migari itari myinshi. Ni demokarasi, ni monarki cyangwa monarchi, ubwami, authoritarianism na totalitarianism. Ibi nibyo byonyine bisigaye mu isi, nta bundi bwoko bw'imitegekere bugaragara uretse ubu. Ubwoko bw'imitegekere bwamamaye cyane mu isi ubu ngubu ni demokarasi, ku buryo bisa naho ari nk'idini isumba andi madini. Demokarasi irigishwa abayishyira mu bikorwa bitandukanye n'abandi bigateza impaka, abandi bakayiyitirira abemeza ko bayifite kurusha abandi, bakemeza ko aribo bafite amahitamo meza, amahitamo asumba y'abandi mu buryo bw'imitegekere, ndetse n'abatayigira na busa ntibabura kuyiyitirira nk'ihame shingiro ry'imitegekere yabo. Muri demokarasi igisobanuro cyoroshye ni uko abaturage ubwabo aribo bitegeka, byaba mu buryo buziguye cyangwa butaziguye, bikaba byanyuzwa buri gihe mu babahagarariye ubwabo bihitiyemo. Igisobanuro noneho kizwi kandi cyoroshye kurusha ibindi cya demokarasi gituruka mu magambo bwite ya perezida wa 16 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abraham Lincoln, wategetse kuva mu 1809 kugera mu 1865, ati n'ubutegetsi bw'abaturage bushyirwaho nabo kandi bubakorera, government of the people by the people for the people.
demokarasi ni bumwe mu bwoko bw'ubutegetsi cyangwa imitegekere kugeza aka kanya bugaragara mu isi. Ubwa kabiri ni monarchy cyangwa monarchy. Ni ubutegetsi buri mu maboko y'umuryango umwe buhererekanywa nabo muri uwo muryango bakabusimburanaho igisekuru ku kindi. Ahanini bihuzwa n'ubwami. Habayeho mu isi ubutegetsi bwa cyami bwishyiriweho n'abaturage ubwabo biturutse ku cyubahiro ubwabo bahaye umuntu runaka kimwe n'abazamukomokaho, ariko haza n'ubundi bwami noneho bwinshi bwaturutse ku muntu washyize iterabwoba ku bandi mu gihe runaka baramwubaha kandi baramutinya ku ngufu, ahinduka umwami wabo kimwe n'abazamukomokaho ibisekuru ku bindi. Mu buryo bwombi ubutegetsi bwa cyami buteye uko buracyariho hirya no hino mu isi, nubwo ahandi ubwami ububasha bwabwo bwagabanijwe cyane bugasigara nk'ikirango, umuco no kubaha amateka gusa. Nko mu Bwongereza ubwami cyangwa umwamikazi w'Ubwongereza asigaranye gusa umwanya w'icyubahiro mu birori n'imihango rusange y'Abongereza. Absolute monarchies, aho umwami yabaga afite ububasha butagabanije ku baturage, bene ubu bwoko bw'imitegekere bwagiye buvaho busimburwa na constitutional monarchies, aho ubutegetsi nyubahiriza tegeko na nshinga tegeko ari bwo buba buyoboye guverinoma ku buryo n'iyo umwami yaba hari umutegetsi ukomeye muri politiki y'igihugu nk'iki aba ari ministre w'intebe. Ibi biracyariho nko mu Bwongereza, muri Denmark, Espagne na Sweden ndetse n'ahandi. Ubundi bwoko bw'ubutegetsi buriho mu isi ni authoritarianism na totalitarianism. Nk'ikinyuranyo cya demokarasi rimwe bikaba nk'agatebo kamwe gahurizwa mu butegetsi bw'ibihugu bitungwa gatoki n'ibyitwa ko byo bigendera kuri demokarasi. Mu gisobanuro cyahuzwa n'ikinyarwanda mu buryo bworoshye, authoritarianism na totalitarianism ni bwo butegetsi bw'igitugu, aho ububasha n'ubutegetsi byose biba biri mu maboko y'umuntu umwe ugena byose mu gihugu, cyangwa ataba umwe kakaba gatsiko kamwe k'abantu bake bafite ubutegetsi bidasobanura ko nta kabuza koko abo bategeka babahisemo mu bwisanzure no mu mucyo. N'ubwoko bw'ubutegetsi aho bufite cyangwa gatsiko gato kabwihariye katavugirwamo, nta usangira ibitekerezo niwe cyangwa ku gatsiko bonyine byose biba bishingiyeho. Abaturage muri rusange by'ubutegetsi ntibibareba, hashyirwaho ingamba zibakumira kimwe n'abagerageza kunenga kutemeranywa n'ibindi. Ariko nanone n'ubwo authoritarianism na totalitarianism bishyirwa hamwe, ariko ubutegetsi bufatwa muri totalitarianism bwo bugera kure kugeza no kugenzura imyitwarire yose y'abaturage kuva ku buzima bwite bwabo kugera no ku mitungo ya buri wese. Kuva mu ntambara ya kabiri y'isi yanagize Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihangange ku rwego mpuzamahanga. Izi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisa nk'umwigisha n'umurinzi wa demokarasi mu isi, zahanganye bikomeye n'ubutegetsi nk'ubu bugendera kuri authoritarianism na totalitarianism ari byo bubita igitugu, ndetse akaba ari nayo ndererwamo abanyamerika bareberamo ibihugu byose bigendera ku mahame ya gikomunisti, ari nabyo byabahanganishije mu gihe kirekire no mu ntambara yiswe y'ubutita. Ku ikubitiro ibihugu byari byishyize hamwe by'abasoviyeti, Ubushinwa, Cuba na Korea ya ruguru n'uburu kigeretse. Nyamara nanone ku rundi ruhande ku nyungu za politiki mpuzamahanga, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashyigikiye ubundi butegetsi zafashe muri uwo murongo nko muri Chili, Guatemala na Vietnam y'Amajyepfo. Uko byamera kose hari byiza n'ibibi cyangwa se intege nke za demokarasi, nazo zigarukwaho ku buryo ishyirwa mu bikorwa ryayo nk'uburyo bw'imitegekere bidasobanura ko byanze bikunze biza guhura n'ubushake bw'abatuye buri gihugu cyangwa ngo ikimitegekere iteye ityo yamaze mu gihugu A aba ari nacyo byanze bikunze yambara mu kindi B. Hari ibintu byinshi imitegekere ishingiye kuri demokarasi ishimwaho cyane mu isi y'ubu. Ku mwanya wa mbere, demokarasi ngo irinda kandi igaharanira inyungu z'abaturage muri rusange, atari umuntu ku giti cye cyangwa igice kimwe cy'abaturage. Ibi byemezwa uko kuko abaturage baba bafite uburenganzira bwo gutora bakagira uruhare muri politike zibabereye, haba mu bijyanye n'imitegekere ubwayo, ingamba z'imibereho myiza yabo, ubukungu n'ibindi. Ariko by'umwihariko ibyemezo bikomeye bigafatwa n'ababahagarariye ku nyungu zabo. Aha demokarasi ikiruta ibindi n'ubwoko bw'imitegekere itorohereza uwo ari we wese kuba yabaganishaho batifuza mu buryo nawe bwamworohera. Ku mwanya wa kabiri, demokarasi nyayo ngo ituma umuntu umwe adashobora kwiharira ijambo n'ubutegetsi wenyine. Ibi bigatuma ibyemezo byose bishyirwa mu bikorwa ariko byagizweho uruhare n'abantu benshi bahagarariye abaturage, kwibeshya bigashyirwa ku kigero kiri hasi. Igikomeye kuri iyi ngingo ni uko muri demokarasi aho ubutegetsi bwose buva mu matora, buri wese akaba afite igihe kizwi azamara ku butegetsi, ndetse n'amashyaka atandukanije ibitekerezo byose nta kabuza biganisha ku nyungu z'abaturage, agahora mu ipiganwa rinoza ibintu kurushaho. Niyo ntego. Ibi bituma bari ku butegetsi baharanira gushyira mu bikorwa politike nziza zose basezeranye biyamamaza, kuko baba bazi ko andi matora azabambura ubutegetsi niba batarabigezeho. Ku mwanya wa gatatu,
abashimye imitegekere ishingiye kuri demokarasi bemeza kwituma habaho uburinganire bw'abatuye ibihugu. Ibi biba bivuze ko abantu bose baba bareshya imbere y'amategeko ntatandukanirizo n'umwihariko kuwo ari we wese. Abantu bose mu gihugu kimwe baba bafite uburenganzira bungana imbere y'amategeko, haba mu bijyanye na politike, ubukungu, uburenganzira, ivangura rivanwaho aho ryaba rishingiye hose, nko ku bitsina, amadini, amoko, amikoro cyangwa ubutunzi n'ibindi. Demokarasi gushinga ubutegetsi buhamye kandi bushyira mu bikorwa ibyo bwemereye abaturage ku kigero kiri hejuru. Ibi bishingirwa ku kuba hariho abahagarariye abaturage ubwabo bitoreye, aba baba bahagarariye inyungu zabo, bigatuma buri cyemezo gifatirwa mu biganiro bishakira ibisubizo buri kibazo cyose cyavuka mu gihugu. Akurikiraho izindi ndagagaciro zitari nke zemeza ko demokarasi ari ubwoko bwiza bw'imitegekere gusumba ubundi. Indagagaciro nko kuba ngo demokarasi ituma abatowe bahagarariye abandi, aba bahora bumva ko ari abakozi baba batoye ku buryo babagezaho basezeranye kubageza. Ikindi ngo demokarasi aba ari ishuri ry'abanyagihugu kuko ibaho uburyo bwo kugira uruhare muri politiki n'imitegekere y'igihugu cyabo binyuze mu matora. Amashyaka atanga gahunda yayo akajya mu ipiganwa, abaturage bagahitamo ibyo bashaka, abiyamamaza bagahabwa umwanya ungana mu gihugu, bakageza ibyifuzo byabo ku baturage binyuze mu itangazamakuru. Ibi byose bikazamura ubumenyi bw'abanyagihugu ku bikorwa n'uruhare rwabo mu bibera mu bihugu. Demokarasi kandi ngo irema abanyagihugu beza kurushaho itari, kuko abaturage mu buryo bweruye bamenya uburenganzira bwabo kandi bukubahirizwa. Ku rundi ruhande bakamenya nabo umusanzu wabo, nibyo nabo bagomba gukorera ibihugu byabo kuva bakivuka kugeza bapfuye. Demokarasi ngo ishyira ku kigero kiri hasi cyane imvururu no kwivumbagatanya, kandi igashyira imbere impinduka mu mitegekere. Ibi byose ni ibishingirwaho n'abashyira imitegekere ishingiye kuri demokarasi imbere, ikagirwa ubwoko busumbi n'imitegekere yose isigaye. Ariko ibi nabyo ntibirangirira aha, uretse bifatwa ko ari byiza binagorana kenshi gushyirwa mu bikorwa, haza urundi ruhande runengwa cyane n'abadashyigikira ko demokarasi igirwa nk'idini cyangwa se imyemerere itagira amakemwa, bakagaruka ku rundi ruhande rw'ibyo bubitse intege nke za demokarasi cyangwa se ibibi byayo. Demokarasi yashyizwe mu bikorwa uko isobanurwa ikanigishwa ngo ikoresha amafaranga menshi cyane byafatwa nko gutagaguza umutungo w'igihugu ndetse no gutwara umwanya munini cyane mu bikorwa bimwe byisubiramo kenshi kandi mu buryo bumwe nk'ishapure, umwanya ngo ushobora no guharirwa izindi gahunda z'iterambere. Bitwara nk'urugero akayabo k'amafaranga agenda mu bikorwa byo guterana no gushinga amategeko bidashira, hakwiyongeraho amatora ya hato na hato bikabarirwa miliyoni nyinshi cyane z'amadolari, ndetse rimwe ibikorwa by'amatora bikageza ku butegetsi abantu badashoboye kuko baba babashije kwemeza abaturage gusa ko bashoboye. Popularity ntabwo ari competence, uko ni kawo wakwita abastare bazwi na bose muri demokarasi, kuba bazwi gusa byabageza ku butegetsi kandi bidasobanuye ko kumenyekana kwabo babikesha ubushobozi ubwo ari bwo bwose muri politike n'imitegekere. Ku rundi ruhande nubwo demokarasi mu buryo bweruye irwanya ruswa, ariko imyitwarire y'imitegekere iyegamiyeho cyane nayo ahubwo ngo ishobora gusunikira bamwe muri ruswa. Abarangije gutorwa bakaba bari ku butegetsi baba babizi neza ko mu myaka runaka itari na myinshi cyane hazongera hakaba amatora ashobora kubakuraho, hakabaho bifashisha rero ubundi buryo, ubundi butari ubukwiye, bamwe bagasahura ubutunzi bw'igihugu ku nyungu zabo, bagaharuswa batora cyangwa bategura amatora n'ibindi byinshi byaturuka ku kuba hari uri ku butegetsi azi neza ko amatora azaba umuvanaho. Icyo gihe inyungu rusange akazigiza inyuma. Ingero zifatika zaragaragaye henshi. Ubutegetsi bushingiye kuri demokarasi nyayo nabwo ngo bushobora kugeza ku mahitamo mabi y'abayobora abandi. Mu by'ukuri ntabwo abaturage bose baba bafite ubumenyi buhagije ku bijyanye n'imitegekere, ngo kubera gusa ko bari mu gihugu kigendera kuri demokarasi hari n'igice kinini cy'ababa batazi ikintu na kimwe mu bibera mu bihugu batuye. Mu muco wo gutora buri kanya, buri gihe amahitamo yakozwe na benshi niyakurikizwa. Benshi ni ijambo rikomeye muri demokarasi, nyamara amajwi yose abangana mu gihe hari abazi neza ibyo bakora mu matora abandi ntacyo babiziho, hatanitawe ku bumenyi bwa buri umwe. Ijwi ry'umuturage utarakandagiye mu ishuri utazi ni demokarasi ubwayo icyo ari cyo cyangwa se ikitandukanya n'ubundi buryo bw'imitegekere, cyangwa ngo namenye nibura n'inzego z'ubutegetsi, inshingano zazo n'ibindi byangombwa mu butegetsi, ijwi rye ringana neza neza n'irya ministre muri guverinoma cyangwa se mwarimu n'inzobere muri politike n'ubutegetsi. Icyemezo cya benshi ari cyo kigenderewe hari aho bigeza ku butegetsi bushingwa hagendewe ku moko, utora akabikora ashingiye ku bwoko bwe, undi ku karere abiyamamaza bakomokamo, abandi ko babona ko abashimisha gusa, mu gihe igice kinini cy'abatora baba batazi ibyo barimo n'icyo bigambiriye.
Ikindi nuko mu bihugu bigendera kuri demokarasi bidasobanura ko abantu bose bashyira mu bikorwa uburenganzira bwabo bwo gutora. Bamwe ntaho birirwa bajya, ugasanga n'ijanisha ry'abatoye naryo riri hasi cyane, ku buryo abatorwa bitavuga ko abaturage muri rusange aribo babagejeje ku butegetsi. Uvanyeho iki, uwatsinze amatora ku kigero cya 51% afata ubutegetsi, uwagize 49% ubwaba yatsinzwe, mu gihe nyamara nawe igice kinini cyane cy'abaturage kiba kimuri inyuma. Kiri kinembwe imitegekere ishingiye kuri demokarasi ngo hari ubwo nayo ishobora cyane kwita ku bwinshi quantity igashyira kure ishyirwa mu bikorwa by'ibintu mu buryo bwa nyabwo quality. Mu bijyanye no gutanga serivisi mu gihe abageze ku butegetsi mu by'ukuri bashobora kuba atari abantu b'inararibonye cyane mu mitegekere, ihame ry'uburinganire rishyirwa mu bikorwa ku bakire gusa cyangwa se abafite ubutunzi bunini mu gihugu, ingamba zose zigashingwa hatitawe ku nyungu z'igice cy'abakennye zitarebwaho na gato. Muri demokarasi ngo bifata umwanya munini munini cyane kugira ngo hagire icyumvikanwaho kirashyirwe mu bikorwa. Muri demokarasi uko bifata umwanya munini cyane ngo ibitekerezo byemezwe bishingwe, ni nako bitwara umwanya munini cyane ngo bishyirwe mu bikorwa. Imishinga y'amategeko imara imyaka myinshi cyane mu mpaka n'ibyemezo by'inteko zishinga amategeko, impande zose zihanganye zikabihanganiramo kandi bireba abaturage ako kanya. Gufata umwanzuro bamwe bakabitegereza ntibabibone. Demokarasi iteza imbere ibikorwa by'imyitwarire igayitse cyane cyane mu bikorwa byo kwiyamamaza mu matora. Buri mukandida mu kwigarurira umubare munini w'abatora arwanira kugaragaza ko uretse we nta wundi washobora kuyobora igihugu muri ibyo bihe, akajya kure mu kugaragaza ko abo bahanganye atari abo kwizerwa, kugera no mu kwibasira ubuzima bwabo bwite n'imiryango yabo, ndetse amafaranga n'ingufu za politiki bigakoreshwa mu guhamagarira abaturage kudatora abo bahanganye. Habaho ubwoko bwinshi cyane bw'imitegekere n'ubwo bune twagarutseho ari ubwo uyu munsi bukoreshwa hafi ya hose mu isi, kandi kimwe n'ibindi byose demokarasi nayo ifite ibyiza byayo. Ibi bine intege nke nk'uko bigaragazwa, ariko mu kubitekerezaho neza buri wese ngo gashyira ku munzani ibi bine ibyiza bya buri bwoko bw'imitegekere, buri wese yifatira umwanzuro ku mitegekere yumva ibereye inajyanye neza n'igihugu cye inyungu gishyize imbere. Naho mu migenzereze ya buri butegetsi cyangwa se guverinoma y'igihugu runaka, haba ubwoko bwinshi bw'ubutegetsi nabwo. Hakaza n'inyito nyinshi ziganisha ku kunenye ubutegetsi usanga bushingira ku kintu runaka nka aristokrasi, ubutegetsi ahari mu maboko y'imiryango ikungahaye mu gihugu, autokrasi, ubutegetsi mu maboko y'umuntu umwe, ateokrasi, ubutegetsi butemera amadini bukayaca bukanabangamira bikomeye abayobozi bayo n'abayakurikira. Hakaza nk'ubutegetsi cyangwa imitegekere yitwa corporacy, aho ubutegetsi buba buyobowe n'ibigo binini by'ubucuruzi, aho inyungu z'ubucuruzi ubwazo ziba zaragizwe politiki ari nabyo abategetsi biberamo. Hakaza nk'icyitwa gerontocracy, ubutegetsi bw'abasaza, bisaba ko kugira ngo uzagere mu mwanya runaka w'ubuyobozi uba uri umusaza cyane ku myaka myinshi utayigezaho naho waba ushoboye ute, ukaba nawe wakwigizwa hirya, cyangwa se ubutegetsi bwamunzwe cyane na ruswa, aho abayobozi bibera mu by'ubucuruzi nanone no kwikwizaho ibitungo ariko mu buryo bw'ubujura. Mu buryo bw'ubujura ari nabyo byitwa kleptokrasi, ubutegetsi bw'abajura n'amabandi, cyangwa nanone pornokrasi, aho usanga abagore babasambanye mu nzego z'ubutegetsi kuko gusa baryamana n'ababashyira muri iyo myanya. Hashingiwe ku myitwarire n'ibikorwa bigaragara imbere mu bihugu, ibikorwa by'abari ku butegetsi, havuka amazina menshi ahabwa ubwo butegetsi. Ntiwabigarukaho byose ngo uzabirangize muri iki kiganiro cyonyine. Red Blue JD.